Yesu ashimwe mwene data nshuti y'umusaraba, nkuko twakomeje kubirebera hamwe intama ibyara indi umwungeri akaziragira. Niyo mpamvu Kristo akeneye intama, akeneye umuntu uba muzima kugira ngo amutume ku bandi. Uyu muco Imana irawufite cyane cyane, ariko ni umuco w'Imana. Ntabwo Imana yiharira ubumana bwayo ahubwo ibusangira n'abantu. Ndavuga misiyo ya Yesu, intego, ndaguha urugero. Imana yajya gushaka Abisirayeli kwa Farawo, ugize ngo kubakurayo byari kwinanira, igaterura Abisirayeli n'igihugu cyabo ikagiterura ikagitera mu kindi. Hako yaravuze ngo ngwino ngutume. Ukibaza kuki Imana ishaka gutuma abantu? Pawulo yarabivumbuye, yaravuze ngo dukorana nayo ngo turabinyiga ngo mudahere ubwo twupfusha ubusa. Njya nibaza uburyo we wahuye na Yesu, aho mwahuriye nuko byagenze. Njya nibaza niba nta muntu wabibwira, ese wizera ko byakora? Natanayeli rero mu gice cyawo cya mbere muri Yohana haranditse ngo Natanayeli aramusubiza ati, Rabi, uri umwana w'Imana koko, ni wowe mwami wa Isiraheli. Buriya umusirikare biramworoheye kubwiriza mugenzi we, umucuruzi weza imbuto byamworohera kubwiriza abandi. Umuntu umusore w'umurokore, undi musore yamwumva kuruta abandi bose. Umubyeyi ukijijwe yabwiriza abandi. Umukozi aho umuntu yirirwa mu kazi aramusa afite urukundo rwa mbere, akamenya n'uko Yesu akeneye Natanayeli. Yubaye Filipo, Imana iguhuza na Natanayeli. Uba ufite Natanayeli wawe, umufite mu buzima. Urabona ko Natanayeli nawe aranagorana. Ubonye ko yabanje kubaza ngo mbwira ruwahe, koko mu by'ukuri yarakeneye kumenya ngo nuwahe yashaka gushakira Yesu mu bintu nyine bifatika. Bavuze Nazareti, rero bati i Nazareti ndahazi, nta kintu cyahava. Ariko ntiyaravuze ko Yesu atahavuka, ahubwo yari yavuze mu yandi magambo ngo ibintu byiza nk'ibyo byaturuka i Nazareti, ahantu nk'aho ngaho, mu bakene, mu bantu b'abapagani, mu bantu badasobanutse. Ariko umuntu witwa Filipo yarazi guhendahenda, ntiyamubwiye ngo bajye impaka. Yaramubwiye ati noneho reka tujye twe kujya impaka, uzaza urebe. Menyesha bashobewe yuko Yesu akiza, yavuye amaraso ye kera ku kera. Iri jambo ryo kuvuga ngo uzaze urebe, ntabwo Yesu yari yatumye Filipo ngo amubwire ngo umubwire umunzanire, ahubwo yari irazi ngo Yesu akugenda ashakashaka intama zazimiye. Noneho rero koko Filipo yari azi umutima wa Yesu, ko yazanywe no gushaka intama zazimiye, yumvaga Natanayeli nagera kwa Yesu, Yesu aza kumenya uko avugana nawe. Kandi koko niko byagenze. Urabona ko Natanayeli yageze aho Yesu ari, Yesu arwana kuri Filipo, aramubwira ngo uraho Natanayeli. Undi ati wamenyeye he? Reba umuntu ukumenya izina, urumva ko nta telefone yamwohereje, nta mesaje, ariko Yesu amumenya amazina. Ati wamenyeye he? Aramubwira ati byatara guhamagara uri munsi y'igiti nari nakubonye. Undi aravuga ati noneho ndumiwe, wambonye? Ati ndi munsi y'igiti niho wambonaga. Wibuke ko nta koranabuhanga ryari ririho icyo gihe, kwari ukuri. Noneho Natanayeli aravuga ati ndumiwe, ni ukuri. Ati noneho uri Kristo umwana w'Imana ko yadutegereje. Namaze kumenya ko mu by'iyi nzira yurarikiye umuntu Yesu, ukamumushyira, ukamubwira Yesu, ukamubwira byose amukorera, niyo yaba atabigutumye arabikora. Kuko yaramubwiye ngo ngwino urebe, ni ukuvuga ko Yesu yakurikiraniye hafi ikiganiro cya Filipo na Natanayeli. Aravuga ati Natanayeli nahagera rero ndagira icyo nkora, uzararika umuntu, ibintu byo uzabigerageza urebe, urarika umuntu cyangwa umubwire Yesu, umumuratire, umubwire n'ibyose atakubwiye, umubwire kwese agira neza, umubwire kwese amukunda, ibyo uzumva umukabera agukize mu mutima uzabimubwire, uzatangaza no kwese abikoze. Yesu aragukurikirana. Iyo ufashe umwanya ukumva hari abantu wahamagarira kuza kwa Yesu,
Yesu araza akabana nawe. Ni kimwe n'uri gusenga. Iyo uhagurutse ugasenga, ugasengera umuntu atakumva kubera ko wumva umukunda ukamwifuriza Imana. Imana irabikora. Hari abantu dukeneye guheka. Tukabageza kwa Yesu, Yesu akabakora igitangaza. Mu bice biri muri Luka, muri Marko Prito, tuhasanga abantu bahetse umuntu ubana n'ubumuga w'utagenda, wese abonye kwizera kwabo, ngabwirwa waruhetswe ati mwana wanjye ibyaha byawe urabibabariwe kandi uri n'umwana wanjye aguruka wikorere ngo byawe utahe. N'ukuri hakenewe umuntu uratira abandi Yesu. Imana iguhe umugisha kuko ubyumvise. Yuko Yesu akiza, umvishi Bugesera. Yuko Yesu akiza, vugi unyabiriri, n'indorwa n'ibumbogo, gira n'igufumbira. Yuko Yesu akiza, vugi unyabiriri, n'indorwa n'ibumbogo, gira n'igufumbira. Yuko Yesu sakiza banyarwanda mumenye yuko Yesu akiza, nimwihane mwemere yuko Yesu akiza. Umvisha abacuruzi no munyikubivuge nibuzuge.